Akana keza se ujya kare hasi. Ahubwo wirenze. Babyita ibiraha mantuzi. Urenze. Urayazi? Kurya byararangiye. Waje warakaye wa mukobwa we, ukaba nakwereka ibiraha. Zana hano. Oya, kwa waje warakaye nkambura, ariko se mbakora gutya. Oya, banza. Mba nyine nkubaze, mba nkubaze nyine. Twebwe hano ducuruza ibiraha, reka nkwereke, biryoshye kuko, ariko naza mbona zaba warakaye kisi yatukurakabisha. Ntabwo bijya bibura mu buzima. None se ko mu biraha twebwe turunguka buriya? Ngiye kwa ko ncuruza ibiraha, kumva mpamvu ncuruza ibiraha, ibi bintu rero bivamo amamiliyoni menshi. Menshi cyane. Gusa ntabwo. Hasi buretse, ngewe ahubwo ikintu nakora ni kimwe, nagenda mu rugo nkakomeza gukiraha, kwira gukiraha nta kibazo. Reka nkwereke. Urumva, reka nkwereke. Reka mbanze nkubwire akantu gato. Kurya byarananiye, ariko uzi ngo kurya kose nakamara sinzeye. Ubu se, kurya se byakunaniye? Kurya byarananiye N'agatunguru? Byose. Yewe, gatunguru nkaza ngo Urabi ibitunguru. Ariko ni ukugira ngo nkurobeshe. Oya, ntabwo nabyemera. Wowe zana ibiraha, wihe kuzana ibitunguru. Mbaye nakubwira nyine, sibyo? Mbaye nakubwira, ariko buriya ntimukaze mwese nk'uriya musore ahubwo nabibonye mbanza n'umuntu akurakaje. Byose. Yakurakaje mu ki? Mbese nkibwire, njyewe nanakujyana mu rugo, urikumva? Njyewe twaba ducuruza ibiraha, nawe ukadandaza iki, igihe ikibazo nanakurangura n'ubunyobwa, ariko Iki ubunyobwa? Reka ko mana rero. Hano ngo urasuzugura abantu ko ncuruza ibiraha ese kuri kubishaka se akaba muri minsi mwigize make uri kumusuzugura ngo ncuruza ibiraha, kuri kubishaka se kuko ubirwanira ngo birye? Nyine impamvu ndi kuzana ngo mbibwire uko mbikunda. Niba ubikunda rero, nanjye nkunda. Wowe banza uzane ibiraha mbanze mbi. Nanjye banza uzane. Nzane iki rero? Ibi turi kubona iki? Iki se udafite? Zana ibyo ufite, nanjye nguhereze ibyo ufite. Reka mbanze nkubwire. Iki se? Oya, bigenze gute? Oya, reka nkwereke, siko si ibira. Zana nawe rero. Niba ari kuzana, nanjye nzane, akira. Akaba i Kigali. Ushaka amafaranga? Oya. Ushaka iki? Wowe mva nyine nyine nawe naza. Nzane iki nyine? Zana nyine. Abantu b'iki gihe ngo zana, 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 zana iki se? Zana anakore gahunda se. Ushaka umuti wica imbeba? Oya, ukica amazi. Ushaka uwica imbeba cyangwa uteguye? Reka nkubwire. Aho niba ushaka kwica imbeba. Abakobwa b'i Kigali, abakobwa b'i Kigali mwigize ubwo buriya ngo indobo y'ibirayi yose ibiryo. Nyirye nyimare. Arararara. Uzane n'inda ahubwo. Gukura amenyo kaba kaweye uzarya abandi abakobwa b'i Kigali. Oh, no. Umukobwa kandi ino ndobo yose arakata aha arareka. Hello my people, mujye mukanda subscribe hano kugira ngo mukomeze gukurikirana video zacu, turabakunda cyane.